Scovia turagaruka. Scovia ibi bintu yakoze, okay, afite impamvu, afite n'ubudahangarwa, afite nuko akora ibintu bye, ariko muri iki kiganiro ahantu nabonye ko yatandukiriye ni ukuvuga ko umuntu wa promotinzwe na perezida ejo bundi, igisirikare cya RDF kigiye kurimbura ubuzima bwe. Bivuze ngo badakoresheje ahangaha no kwangisha RDF baturage, niko ndi kubibona. Kandi ibitekerezo ni ibyanjye bitagize, bishobora kuba ari byo cyangwa atari byo. Ntabwo Scovia yigeze akoresha itegeko buhamya cyangwa abacamanza. Komerezaho, manuka, soma, yisome ngiyaho hejuru rukaka, yisome. Aravuga ngo ingingo ya 256 kuyobya abatanga buhamya cyangwa abacamanza. Urahita kuvuga ngo umuntu wese utangaza ibitekerezo agamije kuyobya abatanga buhamya cyangwa icyemezo cy'umucamanza mbere yuko urubanza rucibwa abakoze icyaha, iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kuva ku mwaka umwe kugeza ku myaka 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva kuri miliyoni 1 kugeza kuri miliyoni 2 bayo. Ahangaha Scovia wakoresheje amarangamutima, ntabwo bari ubuvugizi, ni ukugumura rubanda. Ntabwo umuntu ushobora kuvuga ngo RDF, iki niko mbitekereza, ni igitekerezo cyanjye. Nyemara gukurikira iyi nkuru, nkimara kubyumva iki kiganiro cya Scovia nkabyumva, ariko nyine ntabwo ibingibi byakorwa n'umunyamakuru ari we wese. Urumva, ntabwo umunyamakuru batashyiriyeho kutakimurengera cyangwa udafite ubudahangarwa yakora ubugoryi nk'ubu ngo bamurangiza. Ntabwo ibingibi wabikora. RDF uragenda rero ukavuga ngo RDF iri gukora iki? Godfa kaze mubwira kantu gato. Ye baba we. Bombara nkavuge gutya. Scovia kuba yavuga biriya yaba yitwaje kira kintu cyari cyo n'urwego ari gukorera. Ntabwo ari ibyo ngiye. Ntabwo ari ibyo nyine. Uretse mubwira Godfa. Cyangwa kuvuga. Ntabwo ari ibyo. Ariko Scovia nka Scovia urwego rwose yaba hagarariye cyangwa avugira na kantu gatoya kanzugunyu muri RDF, ku buryo RDF uburyo ikora ntabwo ikangwa niyo mirindi, kuko niba cyo gukora control muri RDF ntabwo bazajya ati Scovia ngo tubwira abanyamakuru batwibye cyangwa bakoze amanyanga nkaya ngaya. Bazahana umuntu wese wari wese uko yameze kozo yabasakuza. Sinango ufite na Scovia na general na full general Fosters nabo yakoze amakosa ahanwa muri RDF ubatitaye ku magambo. Scovia rero ibyo yavuga byose uko yazenguka kose, ntekereza ko abanyarwanda bazi RDF uburyo ikora, bazi uburyo ikora mu bintu byayo, bazi kwitarenganya, nta na hamwe RDF iterwa amabuye. Rero kuba ngo Scovia yavuze ibingibi yewe usije kuba bamubonye bamumenye c'est bien, kandi yavugiye urwego rwe mu rwego uko bitekereza, ariko RDF ntabwo yacika intege cyangwa ikibwa intege n'ijambo Scovia yavuze, kuko nta n'uwabaderute kubera ko Scovia yavuze ibingibi. Njye niko mbitekereza, ni igitekerezo cyane paraporo ko tuzi RDF ikora, uburyo iyo bari n'inzego zayo, uburyo icunga ibintu byayo, uburyo ikora mu bintu byayo. Scovia nari amagambo yavuze bashase kanu kanya nako sintekereza ko RDF yayitayeho. Ubu ngubu igikomeza ntabwo ijambo rya Scovia ryatumye ibintu bihinduka ngo bajye gukora icyo batateguye gukora, bagikora mu nzira zabo kandi mu nzira z'ukuri. Ubundi bisigaye amagambo mu Kinyarwanda, mu Gifaransa bavuga ngo le chien boit la caravane passe, umuyaga uraza abakomeza bagakomeza. Njewe ikintu kimwe abantu bari ahangaha, abantu ariko se ko bari kumpamagara, ko abantu muri kumpamagara muri benshi, abantu ko muri kumpamagara ndababoroka. Urukumva, twumvikane ikintu kimwe ahangaha, tugaruke gato. Scovia turagaruka. Scovia ibi bintu yakoze, okay, afite impamvu, afite n'ubudahangarwa, afite nuko akora ibintu bye, ariko muri iki kiganiro ahantu nabonye ko yatandukiriye ni ukuvuga ko umuntu wa promotinzwe na perezida ejo bundi, igisirikare cya RDF kigiye kurimbura ubuzima bwe. Bivuze ngo badakoresheje ahangaha no kwangisha RDF baturage, niko ndi kubibona. Kandi ibitekerezo ni ibyanjye bitagize, bishobora kuba ari byo cyangwa atari byo. Ntabwo Scovia yigeze akoresha itegeko. Abantu muri kuri TikTok ni muveyo, abantu muri kuri TikTok ni muze kuri Twitter.
ntabwo TikTok ikiganiro ubundi nabonye nyikorera kuri TikTok murabizi ibiganiro byaho ni shwishwi, muze tujye kuri Twitter, mujye kuri X, abantu muri kuri TikTok muve ahangaha abantu magana ngahe, muze tugende tujye kuri X, mujye muri kubintuza, twagiye kuri X, mujye kuri X, mujye kuri Twitter, nibwo niho bintu biri, muve kuri Twitter, muve kuri nani TikTok ndaza guhostinga nimugoroba ndi kuhashaka ibiceri. Bye. Cyangwa mumbwira abantu mutafite murangana mute, abantu mudafite TikTok tweet X murangana mute, mpagume cyangwa ngende. So twumvikane rero, dufasha hana hariya ngewe ibingibi twumvikane, abantu mu byumve neza kandi mu byumve cyane. Scovia nta kintu, Scovia ni umuyobozi w'abanyamakuru, ariko ngewe ntabwo nyobora, ntabwo ngewe ndi mu bantu yobora. Uburenganzira bwacu twebwe turazanga tugatanga ibitekerezo nka rubanda. Watuyobeje nka rubanda, Scovia watuyobeje. Scovia urukutubeshya nka rubanda, witubeshya wikoresha amarangamutima yawe ngo uzutubeshye ngo RDF iri kurenganya abantu yafashe. Ntabwo iri kubarenganya, ntabwo uwo munyamategeko wohereje ku Murindi. Ibingibi niba mubyibuka ntuze yarabivuze nindi Samu yarabisobanuye neza cyane. Samu yarabisobanuye abishyiraho akadomo yuko ibintu byagenze, uko bahamagaye Scovia, uko Scovia yahamagara bakamubwira uko babafite, byarangiza Scovia akihamagarira ntuza Chief of Staff Afande Mubaraka Muganga, yamuhamagara Afande Mubaraka amwoherereza message amubwira ko ari mu nama. Scovia ngo akamwandika akamubwira ngo biri emergency, musubire mu kiganiro twaragikurikiye, ngo Scovia aramubwira ngo biri urgence, ngo igikuba cyacitse. Nyuma bashobora kuba baraje kuvugana. Twumvikana ikintu kimwe, urubanza nibwo ruri gutangira. Reka twemere ko abanyamakuru nimuza gukurikira iyo audio, ariko nkubwiza uko ruhagarariwe n'ingwa aravoma. Scovia igaragura ari ku munsi umwe uzakanda ku mapine y'ingwe. Scovia uzahita ubona ko there's nobody who is special. Scovia ahangaha ibintu wakoze nge sineberanya nawe, ariko nk'itegeko n'ukuntu mu byumva ibintu by'ibi birashoboka, ntabwo nemeranya n'ibintu Scovia n'uburyo yakozemo iki kiganiro. Harimo amarangamutima menshi akabije, muri aya marangamutima wayakoresheje urenga umurongo utukura, kuko ahangaha kuvugira abanyamakuru wenda yavuga hariya ukuntu umunyamategeko atageze ariko kugera aho uvuga ngo umuntu RDF Perezida wa Repubulika ya promotinze ejo wundi RDF iri kurimbira ubuzima bwe, bivuze ngo RDF ira challenging ibyo perezida yakoze, umuntu perezida ya promotinze, hanyuma RDF iramufata ubuzima bwe gahita ibushyira mu gishanga ikaburimbura. Nicyo bisobanuye bira bintu wavuze Scovia. Mureke mwumvi. Erega gisirikare mu basirikare bo muri aperi rero kuko badashaka, hari icyabaye mu gisirikare mu basirikare bo muri aperi. Bro, uburyo bwonyine atangiramo inkuru uburyo bwonyine atangiramo inkuru, hari ibyabaye mu gisirikare. Jesus Christ, hari ibyabaye mu gisirikare. Umva hano uburyo atangira inkuru ni uguca igikuba muri rubanda. Umva, hari icyabaye mu gisirikare turashize, wumve mu basirikare bo muri tega amatwi. Rero kuko badashaka ko rubanda tumenye ko abasirikare bakoze, ndapfuye rubanda no, hari ukuvuga inkuru mwebwe mushobora kuba mudasobanukiwe uburyo bwo gutangazamo inkuru. Iyi nkuru niyo guca igikuba rubanda. Hari ibyabaye mu gisirikare, igisirikare cyahishe rubanda kidashaka ko bamenya. Rero kuko badashaka ko rubanda tumenye ko abasirikare bakoze ibi, ndapfuye. Uru rubanza ntabwo rurimo amasasu arimo kugurwa, uru rubanza ntabwo rurimo umubare w'ingabo, uru rubanza ntirurimo maneko bazanye umuntu bahigaga, uru rubanza nta kintu na kimwe, nta mutekano w'igihugu, nta intelligence irimo kuburana, turimo turaburana. Ibi ngibi ntabwo waba utari maneko udafite uburambe mu bya gisirikare ngo ukore statement nk'iyi ngiyi. My friend, reka nkubwire ikintu kimwe,
ni ryari ushobora kumenya ko igisirikari ibyo kirimo cyangwa intelligence uburyo irimo gukora? Wari uzi ko ushobora gusanga aya mafaranga n'iri perereza ryatangiye ari iby'akabumbu bigiye bikagera ku mutekano w'igihugu? How did you know? Ugahita umenya ko uru rubanza rugitangira rutatangira gukora, ukamenya ko nta mutekano urimo, nta perereza ririmo, ukorana n'abamaneko ku buryo bamaneko bakubwiye, ukorana na intelligence ya RDF ku buryo kugeza aho umenya ko ibingibi ariko Scovia nyine nkawe jiha uzagende uvuge inkuru nkingi yitangaze. Ndabizana muri kunyandikira iyi nkuru hazagira umunyamakuru wundi uyitangaza nk'iyi ngiyi yo kugumura rubanda. Ibi bintu ntabwo ngiye mbyemera, ntabwo ibintu byemera. Mureke mwumve namwe musesengura aya magambo. Abantu muri kunyandikira muteze ko nabiki nawe mwese namwe muri abantu bakuru musesengure aya magambo. Hari nk'amagambo yo kugumura rubanda rero kuko badashaka ko ahangaha ni ugufata urafata bro gufata ubutabera bwa gisirikari ukavuga ko buri gukora amagendo, buri gukora ibintu bitari byo. Rubanda tumenye ko abasirikare bakoze ibi. Uru rubanza ntabwo rurimo amasasa arimo kugurwa, uru rubanza ntabwo rurimo umubare w'ingabo, uru rubanza ntirurimo maneko bazanye umuntu bahigaga, uru rubanza nta kintu na kimwe, nta mutekano w'igihugu, nta intelligence irimo kuburana. Turimo turaburana umujura w'ibi. Ntabwo intelligence ibura mu nyumvire amafaranga ya leta akayaha abasivili abatari bayakwiye. Uburyo yabikozemo nibyo dushaka kumenya. Hano harimo umusore ushaka kurongora kuwa gatandatu. Hano abana b'abasore bafite akazi, abacuruza imisoro hano yafunze, bari abafana ba peri. Uko ni uguca igikuba muri rubanda. Amaduka ntabwo gufunga abantu 3-4 bituma mu gihugu imisoro ihagarara, ariko muri ubu kone gufata ibintu akabikabiriza akabiremereza. Uku ni ukugumura rubanda. Uravuze ngo ntabwo budget y'umwaka utayizaboneka kubera ngo imisoro yafunzwe, kubera bafunze Rugaju n'undi munyamakuru ko yakodesha. Bafashe Sengabo perezida wa Repubulika yahaye ranka mu gitondo, ariko urumva bamugira umuvugizi, bamufashe baramufunga. Sengabo wohereje wahamagaye umuntu i Kigali ngo amugurire itike ari mu mission kuko yaragiye kujya muri vacances ngo ajye kwirebera ikipe akunda. Ntiyageze i Kigali ntazi pe nyine. Murambwira ngo yabaye umufatanya cyaha, yinjiye mu cyaha pe. Icyatumye umushinja cyaha n'urukiko bemeza gushyira ibintu mu muhezo ni ukugira ngo rubanda n'abayobozi bakuru batarabayoboye urukiko batamenya ikintu kirimo kuba ku basivili mu gisirikare. Nta kindi uko bazanabyegeka ku basivili n'ureba nabi. Hano se niba uzabyegeka ku basivili barabanje hano barabeshya ngo abanyamakuru banza bavoka. Yagada ngo bavuze ko batabashaka. Ntabwo babashaka. Niko byari byagenze se? Harimwe mubizi ntabwo ariko byagenze. Barababimye. Uyu mwana ariko aragenda cyangwa uyu mugabo yarampamagaye ngenda mubwira nti mu gihe urimo kwinjira aho niba bafite icyo bagiye kukubaza umwavoka aragukurikiye. Mushinjacyaha mu mabwiriza tusibye n'umwavoka Scovia nubwo yaba kuyobora nawe ntagera. Amarana umuntu iminsi 4 yanze ko umwavoka mukurikira. Ibyo bintu byose birakurikiye mushyize mu rukiko mukinzeho. Ntabwo wari ubutabera nyakubahwa uyobora igisirikare mu butabera. Harya nibwe ntabwo muzi muhe nyakubahwa Fande Mubaraka mwifata umusirikare wize nka Sengabo. Ahangaha mwumve hano ngo murangize ubuzima bwe. Ntabwo igisirikare kirangiza ubuzima bw'abantu, ntabwo RDF irangiza ubuzima. Please Scovia kontrola amagambo uvuga. Ntabwo RDF irangiza ubuzima bw'um no. RDF ishinzwe kurinda ubuzima bw'igihugu, kandi igihugu n'abaturage. Uri gukoresha amagambo yo kugumura abantu Scovia. Reka baranga mutima. Reka mbazi ikintu kimwe. Aya masaha uyu mugabo ahamijwe n'ibyaha. Uyu mugabo aramutse ahamwe n'ibyaha, uyu Sengabo twumvisha aya magambo. Mwifata umusirikare wize nka Sengabo ngo murangize ubuzima bwe kubera kapiteni wafashe amafaranga. No. Hari ikintu mutari kumva. Umusirikare wize nka Sengabo ubutabera nyakubahwa uyobora igisirikare. Uburetsinzeho ntabwo wari ubutabera nyakubahwa uyobora igisirikare mu butabera. Harya nibwe ntabwo muzi muhebe online. Nyakubahwa Fande Mubaraka mwifata umusirikare wize nka Sengabo
ngo murangize ubuzima bwe kubera kapiteni wafashe amafaranga y'abasivili akayarya yarangiza agafata igisirikare akaba ariyo akoresha. Niba umusirikare wanyu ari umujura ni umufu. Bro, niba mwarakurikiye ibi bintu mubikurikira, reka nkubwire ukuri, Scovia ufite ubudahangarwa, avuga ibyo ushaka. Ufite ubudahangarwa, avuga ibyo ushaka, ariko ibi bintu nitujya mu itegeko murebaho hejuru, nimujya mu itegeko Scovia ari gukora ibigize ibyaha, ari umunyamakuru usanzwe simple individu, ibi bintu ari kujya kuburana n'abandi. Yababawe ariko baravuga ngo itangazamakuru n'ubutegetsi bwa kane. Itangazamakuru n'ubutegetsi bwa kane. Scovia nk'umuyobozi wa kane mu gihugu, of course abagomba kubigenza gutya. Harya igisirikare ntabwo bari gutera rw'ubuyobozi. Harya bwa mbere ni ubuhe? Igisirikare cyo kiri inyuma ya Mutesi Scovia, RDF iri inyuma ya Mutesi Scovia, kuko urukumva niba itangazamakuru ari ubuyobozi bwa kane kandi akaba ayoboye RMC, urumva ahubwo Mutesi Scovia atawafunga. So ni ukuvuga ngo ibi bintu mureke kujya, ndabizi ahantu hano mujya kunyura hano mugafata hano hariya, ibi ngibi ntabwo ari byo byonyine. Deja ko bamaze kubwira isi, ukamaze kubwira abaturarwanda ko umugabo bagiye kurangiza kurindimura ubuzima bwe, uyu mugabo ahamwe n'icyaha agafungwa, yafungwa n'itegeko, ariko muri rubanda twaba tuzi ko uyu mugabo Afande Mubaraka Muganga n'umuyobozi w'urukiko rwa gisirikari barangije ubuzima bwe, nkuko maze kumeshoninga amazina yabo hano gutya. Tusibye n'umwavoka Scovia nubwo yabakuyobora nawe ntagera. Reka wumve, amara n'umuntu iminsi ine yanze ko umwavoka mukurikira. Reka wumve, ibyo bintu byose birakurikiye, mushyize mu rukiko mukinzeho. Yesu Kristo ntabwo bari ubutabera nyakubahwa uyobora igisirikare mu butabera. Wumve, ntabwo muzi murebi uragenda cyangwa uyu mugabo nawe ntagera. Ahangaha ndashaka wumve, aba bantu bahamwe n'icyaha baba bafunzwe n'itegeko muri rubanda, aba bantu baba barenganijwe mu rwego rukabije, nk'uko Scovia yamaje kubitangariza abanyarwanda. Kuko muri public opinion cyangwa nk'abanyamakuru nk'aho dutangarije, utubwiye ko aba bantu ari inzirakarengane, RDF yabafashe ikabakubitaho imiryango ikabashyira mu gihome, bakabafunga ari inzirakarengane muri aya magambo. Amara n'umuntu iminsi ine yanze ko umwavoka mukurikira. Ibyo bintu byose birakurikiye, mushyize mu rukiko mukinzeho. Ntabwo bari ubutabera nyakubahwa uyobora igisirikare mu butabera. Mutesi Scovia afashe ubutabera bwa RDF arabusheshe, avuze ko nta butabera burimo. Bivuze ngo ibishobora kuva muri uru rubanza byose, Mutesi Scovia yatangaje ko nta butabera bubirimo. Ndapfuye. Umva hano, muri make nyakubahwa Afande Mubaraka mwifata. Uburetse gato, Mutesi Scovia urubanza kubiseho inyundo, avuze ko atubwiye ko muri RDF n'inkiko za RDF zidafite ubutabera. Umva hano, uyobora igisirikare mu butabera. Ntabwo muzi muhebe online. Umva hano, harya ninde? Ntabwo bari ubutabera nyakubahwa uyobora igisirikare mu butabera. Ubwo nyine ubwo ngubwo rero dusabe kuko muri RDF nta butabera burimo, dusabe noneho abantu baze kuburanira mu nkiko z'abasivile. Se Mutesi Scovia we muhe mwumve, ntabwo muzi muhebe online. Nyakubahwa Afande Mubaraka mwifata umusirikare wize nka Sengabo ngo wumve, abanje kwibutsa ko uyu nguyu ari umusirikare wize sha. arangiza ubuzima bwe. RDF ntabwo irangiza ubuzima bw'abasirikari, ntabwo RDF irangiza ubusirikari. Ni ukuvuga ngo iri ngiri ni ikosa rikomeye, iri ni ikosa rikomeye. RDF ifashe ubuzima bw'umusirikari iraburangiza. Ninde musirikari? Niba inkiko za gisirikari zirangiza ubuzima bw'abasirikari, ninde musirikari uzongera kujya kuburana? Bana yanjye, reka twumve kubera kapiteni. So twumvikane rero, Scovia afashe igisirikare cya RDF n'inkiko zabo azigira magendu.
azigira amagendo. Scovia wakoresheje amarangamutima. Scovia wakoresheje amarangamutima. Ntabwo ushobora kwangisha inkiko za RDF ngo uzangishe rubanda uvuge ko nta butabera zigira. Sigaho, ntabwo ariko bimeze. Rukaka wari ugiye kuvuga ngo iki? Uri mu bantu bakurikiye bino bintu kuva ku munota wa mbere. Iyi kese Rukaka warayikurikiye, iribwa ry'aya mafaranga wararikurikiye, ibi bintu wabikurikiye kuva ku munota wa mbere. Uburyo Mutesi Scovia yinjiye muri iki kibazo barabitubwiye. Mutesi Scovia yahamagawe n'uyu musore Ricardo, uyu umutasi, amubwira situation uko imeze. Bari kumwe na Karenzi nawe Mutesi Scovia ahita amuhamagara amubaza iby'umukozi we. Mutesi Scovia ako kanya yaravuze ati ngo reka mbikurikirane. Yahamagaye, yabwiye Rugaju uramushije ni kwitaba, aragenda. Bivugwa ko yahamagaye ndetse batamwitabye bamubwiye kuriya, aravuga ati ariko mwebwe mwafunze, mwebwe murabizi ko nshobora kwigerera kwa bose. Wumve, Scovia yahise ahamagara umuntu bita Afande Mubaraka Papa, boss wa RDF, chief of staff harya. Apana w'ikirenga, kuko ikirenga ni perezida wa Repubulika. Aramuhamagara. Mubaraka muganga aravuga ati ariko ntabwo ntukampamagara icyenyeji wewe civilian, wewe waca habari zako. Aramwandikira amubwira ati we Scovia ndi mu nama. Ndi mu nama y'umutekano w'igihugu, we waca habari, we tuma message. Scovia ngo aramubwira ngo ibintu birihutirwa, ni urgence nyitaba. Biragaragara ko Afande Mubaraka atigeze yitaba Mutesi Scovia, aribwo burakari n'umujinya Mutesi afite, aravuga ati reka mbashumike. Mujye mu kiganiro cya Karenzi, Scovia ngo yahamagaye Afande Mubaraka muganga ashaka kumubwira ibyo abasirikari be bakoze ko bafunze abanyamakuru be. Afande Mubaraka aramubwira we wacha habari zako, mimi niko kazini, ndi mu kazi, ohereza message. Arangije hano ngo Mutesi Scovia ikintu yakoze, urumva ko bitamushimishije kuba Afande ataramuvugishije. Timwongere kumpamagara, abantu muri kumpamagara, mureke kumpamagara. Icyamba kondera rero namwe hana abantu bahangaha, ntabwo abantu muri kunyihamagaza, mureke kumpamagara, twumvikane, mureke kumpamagara. Ibi bintu byanyu urongera kumpamagara ndakuboroka, mujye muri kubwo bugoryi. Ikintu angaha kuba kukimwumva ko ari abantu batagomba kuvugwaho. Mutesi yo kavuga ku bandi we ni igiki kitavugwa. Mureke tuvuge, tugomba gusesengura ibi bintu. Ngewe ibintu nikanzemo, navuze ngo ireshanje image. Mutesi Scovia se turi gusesengura ibyo yavuze, none ko yabivuze bagira ngo tujye kubivugaho. Mureke tubivuge. Ngewe ndikumva hane ishyano ryacitse umurizo, ishyano ryacitse umurizo, ariko hazagira undi munyamakuru ugenda ubwanuka imbere ya kamera gutya uvuga ibintu nk'ibi ngibi. Ibintu ni gitangaza. Urumva ibi bintu Mutesi Scovia yakoze ni ishyano, ni ishyano wagumuye rubanda. So mwireka rero ngo tuzana ngo mama ngo urumva ngo ntiwabivugaho, muri bazima. So Rukaka, fungura mic yawe nimuri kunyumva. Icyo nabigiye kuvuga, biragoye ko hari umuntu kanze mvuge ku bantu nka babiri, ko hari umunyamakuru uri under control ya ntuza ya Madame Mutesi Scovia ushobora kuza akagira icyo avuga hano. Icyo ni kimwe n'aba YouTuber bose ngira ngo usiye ko ngiye ngo n'aba blogger, ariko bazi ko mu by'ukuri ikigenga uyu mwuga hari aho gishobora kubagonga bitewe n'ikindi jambo wavuze. Ariko ugendeye ku byo Madame Mutesi yavuze, nubwo wabuvugira abanyamakuru ntabwo bagira prizo yabo. Mu by'ukuri prizo bashaka gufungirwamo ni prizo zifunga abanyarwanda bari bose cyangwa umuturage wari wese. Bikaba by'umwihariko ku gisirikare iyo bakoranye ikosa n'abasirikare. Ariko nagira ngo twibutse ibintu abantu hano,
bara abanyamakuru we yita abanyamakuru avugira nabara abantu b'imisoro itari gutanga uyu munsi kwa amazi agiye gufunga ko babuzi kode ko bafunzwe bara abafana ba pere bamwe ntabwo bapira kwishimira gufunga abafana bayo ariko muri abafana bayo harimo barusarura mu nduru bashwa baritwaje icyo kintu ngo n'abafana cyangwa ikintu n'ubucuti bafitanye n'abafande Penina ndavuga Murungi na Mutesi bakajya amafaranga yaba ari Murungi cyangwa se Mutesi bayariye ndavuga Penina ba captain abo ngabo bano banyamakuru ba Rugaju Rigani yaba Rikari cyangwa se umuvugizi Jangwani na wa muhungu biganiro niba ari abantu baguze amatike mu by'ukuri bo barasabye inyemeza bw'ishu biragoye ko Godfather kano kanya wampe nagweze 800 aricyo tuguze ngo singo ntumperesi ntume facture biragoye kano kanya ngira ngo hari na bamwe ngiye ubwanjye n'abanzi bakeya babajijwe muri n'ubugenza cyabwo muri RDF kandi batashye bitewe nuko bo berekanye iki izo nyemeza bw'ishu zabo bishyura ayo mafaranga niba ariyo momo bohereje amafaranga noreje wenda wafande pe n'urugero ntanze bohereje ari 100 cyangwa iyo miliyoni akireka dore ngiyi miliyoni dore ngiyi abenshi baratashye so rero iyo complex we Mutesi yaba afite ndavuga Scovia yaba afite akumva ko niba umubitsi wa RDF Penina yaba ari wari amafaranga Penina warafunzwe of course na warafunzwe yaba ari muri secretariat yaba ari muri comptabilité bose barafunzwe bose barimo naba bacuruzi bagende kuri ayo matiki nabo barimo bitewe n'ubwo wenda bananiwe kwerekana ibyo bintu ntabwo ubutabera bwari bwarangira urubanza rwo gitangira rwo ruracyari mu mizi ni mu ntangiriro ngira ngo Mutesi yara rwose yirukanse ambabarire kuba mbivuze gutya yihuse arikorana uburakari bwinshi irindi jambo nagakoresheje ntabwo ari ngombwa ariko haraya rwose ndeka mbuye ngo yahubutse arambabara kubivuga gutya yahubutse kandi buryo ijambo muri iyi minsi kera bashaka kuvuga kuko batizana abahamya ariko ngo ijambo isi yabaye digital riri kubikwa rirabitswe ibi bintu na Mutesi rwose bari abantu ntibakurikiranwa kuvuga ngo afande Sengabo n'urugero nka Sengabo ni umuvugizi w'urwego rukomeye rw'abacungagereza kuba yajyamo hariya si igitangaza n'abafande Munyakazi barafunzwe reka n'abafande ndi benshi barafunzwe kubera ibyaha bakoze ndaza gukenera umunyamategeko n'umunyamakuru hano bagira ikintu babivuga nubona umunyamakuru Jean uvuye mu Rwanda akaza hano akabivuga Godfather akabivuga agatoki kanjye kare bikuzimu bitewe n'iki uravuze ngo ntabwo Swakimu yazamuka nazamuke zarivuge nazamuke akubita byawe nazamuke reka hariho n'undi ndi kubona hano nazamuke nabi kubwira wabaye ute reka nsoze vuga nti nese Mutesi Scovia yabatinyitse gutyo ku buryo ntabwo ari Mutesi Scovia ngiye mvugiraho ndavuga ngo akarenze umuntu karushya amagara Godfather buri ako se bitabya ku isi turimo kutagira amapine ku isi turimo igendera ku bisongo isi turimo igendera ku bisongo ntabwo igendera ku mapine usije imodoka tuzi nizo zigendera ku mapine ibindi byose bigendera ku bisongo ushaka gusikira icyayi cyose mbabarira bivuga iki rero hariya rwose ntagendeye kure ntawe nshinyiye y'inkoro Scovia yagumuye rubanda RDF ayiciye amazi usiye ko RDF ntabwo yakangwa n'aya magambo ya Scovia RDF ihura na byinshi ihura n'imiripuko ihura n'amabombe ihura n'amadrone twabonye inshi zijya ku Gisenyi barazipfubya amagambo ya Scovia ntacyo avuze reka ndekeraho Sakeri Clement uraho Sakeri ngo bite Keri urahari ntabwo uri kumwumva ruka oya ntabwo ndi kumwumva gazi ariko ndabona afunguye mikoro wenda Keri manuka reka kukinana niba udashobora kuvuga manuka ariko yaravuze bite ndakumva
njyewe singiye kuvugira nani Scovia cyangwa n'abandi. Ndavuga wenda nk'umunyamakuru wenda uretse gato uri umunyamakuru se? ndavuga mu buryo bwiwe yavuga. We kushinga abanyamakuru agomba gufata ijya mbere abwira abanyamakuru kwanza, abana kuvuga ngo aravuga gusa. Hari ijambo ryiwe nize kumva avuga ngo ibyo mvuga byose ntimukazaba mubitega amatwi cyangwa mubyumve, ahubwo muze mumenya ko ibyo mvuga 20% ni ukuri, wenda n'izo mba nivugiye ku bwanjye. Aka gace mwakumvise cyangwa muranyemerera manze ngakine? Murakoze, ndiba nawe warakumvishe. So ndakeka ko ari jewe. Urakoze cyane. Reka ndumva wowe ntuva nshatse kivuga ndaki nyine, ariko nuko nguko ugomba kubivuga. Reka dukomeze. Ariko atari wenda n'ibyo gusa. Ku bwanjye ndabona Scovia umuntu uje kuvugira ngo avuge mu ijwi z'abanyamakuru bose, baba abo mu Rwanda cyangwa bavugira. Ntabwo ikiganiro wagikurikiye, ntabwo ikiganiro cyacu wagikurikiye, n'umurongo kiriho ntabwo wagikurikiye. Mbabarira ubanza utega amatwi, uraza kuvuga, urabukoze. Hanyuma reka twumvikane ikintu kimwe. Rukaka ngo ngiye ndashaka kumva, ndaza gutega amatwi. Nubwo ngiye ku rundi ruhande ngiye bitangaje, urimo kumva itangazamakuru mu Rwanda riri ku isonga, riri ku mwanya rigomba kubamo. Itangazamakuru rirafeyuka RDF. Mama yake ndamuzana mama Clement. Ntabwo reka nze ngakine kugira ngo muze gufata ijambo maze kugakina. Osoki munagusuhuje, mureke mwumvi. hari icyabaye mu gisirikare ndapfuye.